Nguhaye ikaze kuri iga online TV. Wibuke gukora subscribe ndetse unakore like kuri iyi video, ushobora no kuyisangiza inshuti zawe ndetse ukanadushyigikira utubwira icyo twakongeraho muri comment. Uyu munsi turakomeza amasomo yacu, tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gukora icyo bita questionnaire cyangwa questionnaire cyangwa fillable form ukoresha Microsoft Word. Ibuka ko Microsoft Word ni icyo bita word processing, ni program idufasha kwandika ndetse ikanadufasha kuryoshya cyangwa formatting inyandiko twanditse kugira ngo igaragare neza mu gihe tuyimprimye cyangwa tuyiprintinze. Tugiye rero kurebera hamwe uburyo bworoshye ushobora gukoresha Microsoft Word ugakora questionnaire mu gihe uri gukora ubushakashatsi. Ushobora gukora nabwo ugakora fillable form cyangwa form bashobora abantu bashobora kuzuza kuri internet cyangwa bakayuza online ku mashini cyangwa kuri telefone zabo bitiriwe bajya kuyimprima ngo nabo basikane bakoherereze. Ikindi kandi bikanagufasha gukusanya amakuru ku buryo bworoshye, bishobora no kugufasha gukora akazi kawe cyangwa gukora n'ubundi bushakashatsi ku ruhande. Tugiye rero kurebera hamwe ubwo buryo umuntu ashobora gukoresha akoresheje Microsoft Word. Iyo umuntu ashobora kubikoresha ari umunyeshuri, ashobora kubikoresha ari umushakashatsi mu rwego rundi, ashobora no kubikoresha ariko ari mu kigo runaka gikeneye gutanga akazi. Niyo mpamvu turi buze gukoresha iyi form iri hano, ni ise job application at iga online TV. Ushobora gukora form nk'iyi ngiyi maze ugasaba abantu kwa user online mu gihe bari kugusaba akazi cyangwa se uri gukora ubushakashatsi cyangwa se ari questionnaire ushaka gukoresha kugira ngo ukusanye amakuru. Ni nk'urugero, ahangaha hano hariho personal information, arahitamo hano, bahitamo tuvuge ni Mr. hano akandikamo, umusigiye umwanya wo kwandikamo. Hano wamusigiye n'undi mwanya wo kwandikamo. Ese hano igihugu umusigiye umwanya wo kwandikamo, ni ukuvuga ngo ntago ari buze kujya kwandikaho ngo ashake aho yandika ku buryo table yawe waciye cyangwa table yawe waciye ishobora guhinduka, ahubwo ni form washyizeho umuntu uza kuzuza ariko idahinduye umwimerere wayo, ku buryo ushobora nawe kugenda mu kazi kawe cyangwa muri survey mu bushakashatsi uri gukora ukagenda ukimprime ya makuru ukayanaliza ku bundi buryo utiriwe uhangayika. Tuvuge hano muri province wamusigiye noneho guhitamo, arahitamo province imwe. Najya kuri district wo wabyanditse ariko we araza guhitamo gusa. Noneho igihe yavukiye ni urugero, araza guhitamo tuvuge yavutse mu 2000 2019 n'urugero, tuvuge nshyizeho uyu munsi. Aho atuye tuvuge igihugu atuye mu Rwanda ndetse province ye ni Southern n'urugero, hano akagenda ahitamo tuvuge nagera ahangaha araza guhitamo ko ari single, utiriwe bikugora ngo ajye kubyandika. Araza kwandikamo telefone ye, hano azi kwandikamo email ye n'urugero, noneho hano mashuri yize, ashobora kuza guhitamo amashuri yose yize tuvuge yize angaya, ndetse ukaza guhitamo uburyo yamenye ako kazi uri kuranga tuvuge yamenye kuri social media, ashobora kuba yaragiye kuri website, ashobora kuba yenda yabibwiwe n'abandi bantu cyangwa ku bundi buryo. Ukanamubaza wenda aho ari gusaba umwanya, posa ari gusaba umwanya, ukamubaza uwo ari we n'uburyo ateye, ushobora no kumusigiramo undi mwanya kugira ute wo kwandikamo icyo ashatse. Iyi fomu rero niyo tugiye gukora. Ese ni gute wakora iyi fomu ukayohereza abantu bakayuza online mu gihe uri umunyeshuri uri gukora ubushakashatsi, mu gihe uri umushakashatsi mu zindi nzego uri gushaka amakuru ushobora kuanaliza mu bushakashatsi bwawe, cyangwa se mu gihe ukora mu kigo runaka ukeneye ko abantu ukora sondage cyangwa ugakora analysis kuri data runaka
ukeneye kohereza abantu ibintu bagira bate bakora ku buryo baza kugira ite kubikohereza online. Ubwo buryo rero nibwo tugiye gukoresha, tugiye gukoresha Microsoft Word, tubyigire hamwe turebe uburyo umuntu ashobora kubikora. Dutangire. Urafungura Microsoft Word nk'ibisanzwe. Kugira ngo ushobore gukorera form nuko uzaba ufite icyo bita developer. Urayibona ahangaha. Mu gihe rero itagaragara kuri ribbon yawe, urujya hano kuri file ukajya kuri options, warangiza ukajya kuri customize ribbon, ubundi ukajya kureba ahangaha n'ibiriho. Wasanga iriho, tuvuge nk'ahangaha iriho, ariko iyo ushatse uyikuraho urabona nko nk'ahangaha ntabwo igaragaraho. Kugira noneho nyishyireho dutangire dukore, ndajya kuri options, nindangiza njye kuri customize ribbon, and then njye kuri developer nyikandeho nyemeze. Nimara kuyemeza irahita ko igaragara. So ibyo tugiye gukoresha rero uyu munsi, turi gukoresha ibintu bine gusa ariko ni byinshi. Icya mbere tugiye gukoresha iyi, urabona dufite dufite plain text content control, tukagira rich text control, text content control, turaza gukoresha ni box, icyo bita check box content control, tunakoresha drop down list content control, tunakoresha date picker content control. Dushobora gukoresha ibi ngibi ariko harimo n'ibindi byinshi ushobora gukoresha. Reka noneho turebe iyi fomu yacu uburyo dushobora kuyuzuza, tutiriwe tujya muri byinshi tujya kwandika. Reka duse nk'abahitamo, duhere kuri job application, tuvuge job application at iga online tv. Urashaka kubaza abantu amakuru aberekeyeho, ayo makuru aberekeyeho reka dukopie kino gice n'ubundi dupestinge kugira bitworohere, tutaza kwandika ibintu byinshi. Urabona dukeneye ko abantu batubwira amazina yabo, aho bavukiye, itariki bavutseho, wenda aho batuye, irangamimerere yabo, matter of status, urabasaba telefone yabo ndetse ubasabe na email yabo. Ibyo ni ibintu byoroshye ariko ukeneye ko baza kugira ute kubikubwira. Icya mbere ukeneye amazina. Ku mazina tuvuge ni Mr cyangwa ni Miss cyangwa ni Mistress, uraza guhitamo. Wenda reka dushyireho utuntu dutatu bashobora kuzuzamo kugira ngo tubitandukanye. Aha mbere ushyizeho ko ari buze guhitamo noneho ese ni muntu ki, kugira ngo uze kubaza ngo ni Gore Gabo, naza gushyiraho ukoresheje kuri iyi drop down list, araza guhitamo kimwe. Iyo umaze guhitamo gukanda kuri drop down list, ujya kuri properties, wamara kujya kuri properties ukagira ute ukandikamo, tuvuga urashaka kumenya the title of the person. Noneho urajya hano uhitemo kimwe, tuvuge ni Mr. Ukandeho, wongere ukande kuri add, ushyireho tuvuge ni Miss, ukandeho. Numara kubyemeza baraza guhitamo kimwe, ukande kuri OK. Noneho amazina kugira ngo aze kuyandika kubera kutayazi, uraza guhita kujya kuri rich text content control cyangwa ujye kuri plain text content control. Tuvuge ni uhitamo kino, we araza kwandika. Hano nabwo duhitemo araza kwandika. Ikindi wenda tutarajya kure ahangaha, nubwo ari buze kubyandika ariko wowe ushobora guhitamo noneho uburyo biri buze kuza bigaragara. Urajya kuri property, numara kujya kuri property uhitemo tuvuge the style, the font style ushaka, tuvuge urashaka ko biza kuba biri strong. Ni urugero uhita kukanda kuri OK, naha tubyemeze kugira bize kuza bisa. Property ukajya kuri use a style to format text typed into the empty control, noneho uhitemo tuvuge strong, ubyemeze. Urabona turamutse tutagiye kure dukomeza hano, urabona ko nitukanda hano kuri drop down list twe duhitamo tuvuge ahangaha, umuntu wacu turimo tubariza amakuru yitwa Musabyimana
Athanase. Sorry, hano turaza kwandikamo Athanase kugira ngo ubitandukanye aze kuba specific. Wenda ataza gucurika amazina ku buryo byaza kukugora, wowe ushobora guhitamo noneho ayo mazina ukavuga ati igice kimwe kigira last name, ikindi kigire the first name. Urajya kuri property hano wandikeho the first name wemeze. Noneho ahandi naho ujyeho kujya kuri property, kuri properties wandikeho last name ubundi wemeza. Ashobora kuba anafite middle name nabyo ushobora kubishyiramo. Mwibuke ko turi gukoresha hano, turi gukoresha developer kugira ngo dukore fillable form cyangwa dukore questionnaire dushaka ko abantu baza kudusubiza online. Tugiye ngo kuri place of birth. Kuri place of birth turashyiramo ibintu bitatu. Ikintu cya mbere tuza guhitamo turashyiramo igihugu, dushyiramo intara, tunashyiremo ndetse na district umuntu atuyemo. Reka tubihitemo ko ari bitatu. Tugiye kuri insert wenda kanaga kari mu isomo ariko nako ni ingenzi kukamenya. Turashaka ko umuntu aza kutubwira igihugu cye, akatubwira intara atuyemo province, akatubwira wenda akarere district. Turashaka kumenya amakuru kuri uwo muntu. Igihugu niba ukumira wenda abantu cyangwa se uretse no gukumira abantu, wenda ushaka ko abo bantu bazaba ari abanyarwanda gusa, wowe urabyandikamo kugira ngo wa wundi muntu umukumire ntaza uzuze ya form. Ariko nabwo niba ufite abantu mu bindi bihugu bashobora gusaba ako kazi, wowe uramusigira umwanya zo kwandikamo igihugu cye. Urajya kuri developer ubundi usigeho umwanya. Noneho kuri province naza bari mu Rwanda cyangwa niba wizeye ko abantu ni mu Rwanda, ushobora gushyira province bitewe n'igihugu. Hari abatagira province cyangwa abandi bakazigira, ariko dispose ko abantu bari mu Rwanda. Turajya kuri drop down list ubundi duhitemo properties. Properties dushyireho hano, dushyireho province. Turashaka ko abantu batubwira intara batuyemo, bavukiyemo. Province hano urajya kuri hano, ugiye kuri add, ugiye kuri southern, wongereho western, ukande kuri ok, ukande kuri add, wongereho northern ni urugero majyaruguru, ukande kuri ok, wongere ukande kuri add, wongereho intara isigaye southern, western, northern, shyiraho eastern, ukande kuri ok, nurangiza ukande kuri add, wongereho Kigali city. Ushobora kuba waravukiye muri Kigali cyangwa mu yindi ntara, ukande kuri ok, ubundi ukande hano kuri ok, kubera ko intara zose turazirangije. Tujye kuri district, turakoresha bwa buryo. Tujye kuri drop down list, tujye kuri properties. Numara kujya kuri properties wandikemo title, wandikemo district. Numara kwandikamo district ujye gushyiraho noneho district. District ni nyinshi, ni 30. Wowe ufata umwanya wawe uzandike zose kugira ngo uzuzuza form bitazamurambira, akuzuza ku buryo bumworoheye kandi agatanga amakuru afatika. Reka tubyuzuzemo, duhere nko kuri Nyarugenge, Gasabo, Kicukiro, simbyuzuza byose, Nyabihu, Burera, ushobora guhitamo Gicumbi, ushobora guhitamo Nyamasheke, ushobora guhitamo Rusizi, ushobora guhitamo Nyaruguru, ushobora guhitamo Huye, ushobora guhitamo Muhanga, ushobora kuvuga ko yavukiye Gatsibo, ushobora kuvuga ko yavukiye tuvuge Rwamagana, ashobora kuba ari Bugesera, n'utundi twose ukadushyiramo ukubyumva. Twose tugomba kujyamo ibintu byazahitemo kamwe, ariko ntabwo twabyandika byose. Hano turemeje, noneho amakuru azatangwe azahitamo kimwe muri ibyo byose. Noneho ku gace ka gatatu, reka dukoremo
istablo kugira bize kuza bisa byose reka tuzikuremo ina ryo rindi somo tuziga tuzikuremo noneho kuri date of birth aho itariki yavutsemo urajya kuri developer itariki yavutse urajya kuri developer ukande hano kuri date picker content control numara kuyandikamo we azahitamo itariki ashaka bitewe n'igihe yavukiye ugiye kuri aho yavukiye twita hatuye kugira bitaza kutugora reka dukopie bino byo hejuru tubishyiremo kwera ko twari kubikora kimwe noneho mato status irangamimerere ye ushaka kuza guhitamo noneho ko aza guhitamo kimwe muri byinshi urajya kuri table hangaha reka tubanze tubyandikemo n'urugero umuntu ubariza amakuru ni single cyangwa ni married yarashyingiwe cyangwa se yakoze divorce divorced none urashaka ko muri ibyo bintu bitatu ahitamo kimwe cyangwa bibiri pita ahitamo kimwe kuko ntago yagira bibiri ashaka ko ari married ashaka ko ari divorce cyangwa akaba ari single turajya hano dukande kuri box none tugaruke hano naho dukande kuri box hano check box content tugaruke hano hasi naho dukande kuri box nuva ngo uyu muntu tumuhaye amahitamo atatu ashobora guhitamo kimwe kuri phone kwera ko tutayizi turamuhereza aho gushyiramo kugira aho kuzurisha turakanda kuri rich text content control none hano kuri email naho dukande kuri rich text control dushobora no kuvuga ngo none turashaka ko iyo email iza kuza igaragara ku buryo runaka turajya kuri property nitumara kujya kuri property tuvuge tujye kuri use a style to format none tugaruka hangaha tuvuge tuzagutaza guhitamo tuvuge title shakuba ngo info size no rugero nahanga reka tukoresha info size urabanza ukabyemeza na hano ugakoresha tuvuge info size urajya hano kuri property numara kujya kuri property ukande hano kuri use a style to format ubundi ujye kuri tuvuge info size turangije agace ka mbere ku gace ka kabiri ku byo twakoresheje kabonye ko kariho amashuri yize ku mashuri yize ntago tubuze kubijyamo cyane kubera ko bisa nibyo twakoze hejuru turimo turamusaba guhitamo kimwe muri byinshi muri rusange ibingibi tumaze gukora ko ari bitatu muri mu gace ka mbere hagaragara nk'ibintu bine ari byo twize nyirizina ari nabyo dushaka ko twamenye uyu munsi kurusha ibindi byose agace ka mbere nako twakoresheje iyi plain cyangwa rich text content aho ashobora kuzuza nawe akandikamo akandi gace twakoresheje iyi box aho ashobora guhitamo agace check box agahitamo kamwe muri twinshi cyangwa agahitamo twinshi muri twinshi ushobora gukoresha drop down list aho azahitamo mu byo wamwandikiye ashobora no gukoresha noneho iyi date agahitamo itariki runaka harimo byinshi muri developer ariko twibanze kuri ibyo bintu bine bishobora kugufasha gukora questionnaire yawe cyangwa ugakora fillable form bashobora kuza online cyangwa kuzuza kuri mudasobwa cyangwa se kuri telefone zabo batiriwe bajya ku imprima ngo nawe utware ibipapuro byinshi bakabyohereza kuri email yawe reka turebe ibyo twanditse hano tuvuge runaka ni mister hano uwo muntu ni Musabyimana ku izina rya kabiri last name ni Atanazi urabona ko iyo tumaze kubyandika bya bindi twashyizemo bya click here to enter text bita ko bivamo cyangwa choose an item bita ko bivamo noneho hano kuri country uwo muntu atuye mu Rwanda noneho hano arahitamo kimwe muri byinshi tuvuga atuye muri Western Province yavukiye muri Western Province noneho ahangaha avukira tuvuge mu karere ka Nyamasheke urabona ko katanditse neza bitewe n'uko twandikaga twihuta
cyangwa se atuye Rusizi. Ikindi wenda ahangaha hari uwo muntu runaka uri kuzuza fomu ntabwo ashobora kubihindura. Iyo wakoze ikosa bisaba ko ariwe ugaruka muri sisitemu ukabyute ukabikosora kugira ngo wa muntu wuzuza fomu na online cyangwa kuri mudasobwa ye azuzuza amakuru ariko ajyanye n'icyo yagize ate yabajijwe. Kuri birth date hano biradusaba guhitamo itariki tutiriwe tujya kubyandika. Wowe muri sistemu yawe uba waranditse icyo ushaka ko abantu bazagira ate bazahitamo. Tubwire uvutse mu 2018 ndetse avuka ku itariki 5 z'ukwezi kwa karindwi. Hano muri property ushobora guhitamo n'uburyo iyo tariki izagaragara. Ukanda kuri property ndetse ukajya hano kuri hasi display the date like this. Urahitamo kimwe mu byo ushaka. Ushobora kuvuga ngo tuvuge igihe yavukiye kizagaragare gutya. Aho habanza umunsi, hakurikiraho ukwezi, hakurikiraho itariki, hakurikiraho umwaka. Urabona ko biza guhita kubihinduka. Noneho ikindi hano kuri country twabibonye ni uguhitamo, ni kwandikamo. Noneho hano choose an item ni uguhitamo, arahitamo kimwe tuvuga atuye muri Northern. Ubona ko byanditse nabi. Nubwo nabikoze nihuta ariko uba ugomba kudakora ikosa mu gihe uri gukora iyi fomu, kubera ko nuyikora uzuzuza fomu cyangwa uri kubaza amakuru ntabwo azashobora kubihindura. Uretse wowe ushobora kubihindura, ugiye muri property ugahindura kimwe tuvuge nashyizeho Northern nyandika nabi, ndajya hano kuri modify. Ningiye kuri modify ndajya nabyandika neza Northern, urahita kubigira bite, urahita kubikosoka. Ni njye nyine ushobora kugira ute, ushobora kubikosora. Wa wundi uri kwandika uri kuzuza ya fomu ntabwo ashobora kugira ute, ntafite ubushobozi bwo kubikosora. And then hano kuri district twabonye ko muri district arahitamo byinshi, arahitamo kimwe muri byinshi tuvuge atuye Gicumbi Northern. Noneho uwo muntu turi kubariza amakuru wenda ni single cyangwa se ni married cyangwa se ni divorced, ahitamo kimwe muri byinshi. Tuvuge duhisemo married. Noneho hari akandi wenda kababereka nyuma. Kuri phone number azandikamo telefone ye. Noneho kuri email yandikemo email ye. Email ye. Urabona ko twe twavuze nko infosayizi, urabona ko bisiko bigaragara bitandukanye n'uko n'ibindi bimeze. Ikindi cya nyuma wenda dusoza, ushobora kuvuga ngo umuntu nahitamo rimwe ntago azaba acyongeye kugira ute guhindura amahitamo ye. Ibi kenshi na kenshi bikoreshwa muri mu matesti mu bizami. Tuvuge niba ngiye ahangaha kuri property, ahangaha nkajya kuri property kuri kano, reka nkandi ho njye kuri property. Ninjya kuri property nshobora guhitamo ngo content control cannot be deleted, ni uvuga ngo ninkanda kuri kariya sinshobora gusiba iki ngiki. Nubwo nagira nti sinshobora kugisiba, ntabwo gisibika kubera ko nashyizeho command mvuga ati ntabwo gishobora gusibika, ariko nabwo ushobora kubihindura umuntu akagisiba. Nubwo ngo niba uzabura gukora form ushobora kuzuzwa, uzakora ku buryo bidasibwa kugira ngo uri kuzuza fomu atazakora ikosa akabisiba ya fomu yakayica cyangwa se ikagaragara nabi. Ushobora no guhitamo ngo content cannot be edited, nuvuga ngo nuhitamo kimwe ntabwo ushobora kuzongera kugira ute kugihindura. Urabona ko hano bidakunze, ntabwo nashyizemo ko hari kadashobora guhinduka, ariko ninkanda aha urabona ko bikunda. Ninkanda aha ngaha ntigashobora guhinduka kubera ko navuzemo it cannot be edited. Ningi imaze kuyigira gutya, maze kuyikandaho nkagaruka aha ngaha kuri property ngashyiraho content cannot be deleted edited, ntabwo ushobora kugira ute, ntabwo ushobora guhindura. Ni ukuvuga ngo biragusaba ko uyitonda fomu yawe ukagira ute ukayuzuza neza. Nk'uko nababwiye twari turimo tureba uburyo ushobora gukora fillable form cyangwa uburyo ushobora gukora questionnaire ukoresheje Microsoft Word
utiriwe ujya mu bindi bihenze cyangwa se bikomeye cyane, ushobora gukoresha Microsoft Word. Ariko twabonye ko akantu tuzakoresha ari developer, kagaragara muri ribbon cyangwa muri menu bar ya Microsoft Word. Ukaba ushobora gukoresha n'izindi skills zo kwandika, typing skill cyangwa se writing skill, text ukagaragaza neza. Ariko mu gihe uri gukora survey, uri gukora ubushakashatsi, uri gukora questionnaire, cyangwa se mu gihe wowe ushaka kumenya amakuru cyangwa se ushaka ko abantu buzuza form yo gusaba akazi, wowe ni uko uzajya ute, ni uko uzayuza. Ndabashimiye cyane, mbibutsa ko mugomba gukora online, online learning, munyuze kuri Yiga Online TV, tukajya duhora twiga ibintu bishya buri munsi nk'uko slogan yacu ibivuga. Yiga Online TV is a home of new skills. Mukore subscribe, mukore like kuri iyi video, mushobora no kuyisharinga abana babo bakabimenya, kandi ikindi mudushyigikire, mutubwira aho twashyira ingufu se cyangwa niba hari ikindi kintu mwifuza ko twazabafasha kumenya. Ubutaha ni karibu muri comment. Imana ibahe umugisha.